nawe ntekereza ko yabonye umugabo witwa Evariste Ndayishimiye perezida w'igihugu cy'u Burundi aheruka kuvuga ko yahuye n'umwe mu bayobozi ba MRDP nabonye ntacyo bari banditse ba M23 ba MRDP ariko n'undi ni Ambrera imwe ndetse aho nabonye benshi bavuga ko ari Freddy Kaniki bamwe bati ikigaragara cyo nuko bajya banaganira rwose aho ndetse yakoresheje imvugo agaragaza ko ngo abanyamurenge nta kinapfa nabo ngo ari M23 ngo yabateranyije benshi bakavuga bati ibi ngibi no kugira ngo abacemo ikintu cya mbere kuko hari ibyo perezida Ndayishimiye ashobora guha valeur akaba nabyo atangaza sibyo cyo si kimwe hakaba n'ibyo M23 mu mayira abiri banyuramo bose ifitemo iha valeur vis-à-vis ikibazo kiri hariya ikagira ibyitangaza ariko kuri nuko mbere yuko perezida Ndayishimiye yumva ko abaye nk'utera gateka isi aliyerekana nk'umuntu uri humble yabonanye na Freddy Kaniki byari kuba byiza iyo bahura na Freddy Kaniki amwiseguraho ku midugudu y'iminembwe yahiye byari kuba byiza kumubwira ati ingabo zagiye muri Kongo nizanyiye mu yeho zirancika zarananiye zijya kwica iwanyu. Ndayishimiye nk'inshingano zahirimbanira well being y'abaturage ayobora ariko niba Burundi akeneye umutekano no gutekana n'umukongomani arawukeneye tu kuko igihugu mu buturanyi bon voisinage icyo abantu baturanira ntago ari ukuvuga ngo Sandrine no duturanye wororo duca inkoko nororo duca cyangwa se ibyo b'inkoko ibyanjye bibagaca ntabwo rero rwose ibyo perezida Ndayishimiye namwumvanye mu mvano bigize amakuru atanga ihumure ku kibazo kiri hariya ntacyo reka pourcentage byafatiye yose turangirize kuri iki kivuga ngo guhura kw'abantu biruta kudahura kuko biruta kurwana kandi nanone nuko Kaniki nta kirabitangazaho ariko bagiye kubimazaho kuko perezida Ndayishimiye yabivuze by the way abantu baje bananenga ukuntu bano bantu bataduha amakuru Bertrand Bisimwa avuga ko yagiye i Burundi ariko press conference yabaye zataye urunyana ubu Freddy Kaniki nawe agiye kuzavuga ko ukuntu yagiye i Burundi yarabihisha abantu n'ahantu abantu banahera batizera abategetsi n'abayobozi bibaza impamvu ingendo nk'izo zibaho ntizitangazwe zikazatangazwa Ndayishimiye cyangwa byabaye bibi ariko ubwo ngubwo mu by'ukuri Freddy Kaniki niwe uzi ibintu bikomeye yaganira na Ndayishimiye nawe anavuga ati ndamuvuguruje ibyo avuga arabeshya ntabwo twabiganiriye ntabwo nicara kuri izi mikoro ngo mvuguruze ibyo abategetsi bahuye bakaganira ariko nashakishije ngo niyo Burundi bwaregeje kamba cyangwa M23 yiruhukije kubera ko umuyobozi wayo yagiye i Burundi. Ndayishimiye si n'ubwa mbere avuze niba Ndayishimiye si ubwa mbere numvise umutegetsi w'umurundi avuga ngo iby'umutungo Freddy agira ngo ibujumbura nejo ubundi Ndayishimiye yabigarutseho atari umuntu tutizerana imitungo ye ntabwo yakabera ahangaha ariko perezida Ndayishimiye nabo bagira imitungo ahandi ntabwo kangisha abantu imitungo nkaho badafite imitungo ahandi abandi nabo bashobora kubabwira bati nange mugira imitungo ahandi ubuse kuba u Rwanda rurwanye nabi n'u Burundi nukuvuga ko ntabandi bafite imitungo mu Rwanda ubuse kuba ko n'abanyarwanda bafite imitungo i Burundi imitungo ni kimwe na politike yo ijya imbere ni ikindi hanyuma hano yavuze ngo yatamwizera ngo ntiyari kuza ngo wenda kugira ngo atamugirira nabi atagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo perezida Ndayishimiye rwose ntabwo nahangana na perezida ni perezida n'umukuru w'igihugu kibanyi cy'u Burundi ariko muri protocole mpuzamahanga nawe arabizi ko muri diplomasi ntacyo yakoraho umuntu nka perezida Ndayishimiye ce n'est pas le président Ndayishimiye qui a tendu la main ou les bras urumva pour que il embrasse Freddy Kaniki ahubwo Freddy Kaniki we ameze nka General Dallaire yaravuze ngo yahanye ikiganza na Satani ubanza yarahuje ikiganza na Bogosora sizi impamvu afite icyo gitabo ngo yashekinze handi ngo na devo na shitani ahubwo perezida Ndayishimiye kwe gutangazwa no kubona Kaniki amwizera akavuga ati uyu muntu ko anacitse kaza kuri kangende yo ni yare n'ubundi hari n'abazira amabombe sinzi n'icyo ari bunkore urumva ndagiye hako ntabwo Ndayishimiye avuga ngo ni mpuwe yagize ngo ni igitangaza yakoze ngo ntumukomera amashyi bafite niyo mitungo aho ngaho nko mu byigamba ko Kaniki afite imitungo i Burundi no kuvuga ngo nyine ntimwagombye kuba ahubwo muhemukira imiryango yo kuko yubatse asset i Burundi ziteza imbere igihugu cyanyu none murahemukira abantu bashoye bane mu gihugu cyanyu mwarangiza mwabakira mukajya nko kuvuga se ngo babisenya buriya nyine abanavuga tubundi wa mugari tutari imfura twabisenya ariko icyo wasenye ni imiryango ye kurusha
imitungo afite aho ngaho, icyo Uburundi bwasenye ku miryango ya Kaniki n'abantu mu Gatumba bapfuye bakaba barabuze ubutabera. Nicyo nakubwira ngo rero pragmatism iri hehe, ikenewe hehe, ubutabera ku bantu ba Gatumba, apology ku byo Uburundi bwakoze mu Minembwe, bitabigenga ibyo bakazarwana bagahangana. Naguhaye imyaka 10 bano batipe ntabwo baguhereza dere bikubwiye Sandrine mbikubwira ukagira gute, ahubwo ni badahindura attitude SNDD-FDD bazesura nasengeye kukubeshya nta kugira ngo bagurumane. SNDD ntabwo ariyo shaka ryari rikwiye kuba riteza akajagari mu karere k'ibiyaga bigari, rizi n'ukuntu kubura igihugu, kuhunga, kuba mu mashyamba, kugira gute bibabaza. Ibi ngibi rero bazabiryoha kuko burizo mpamvu bikubwira, iyo ufashe ubutegetsi muri politiki ugomba kumva ko ufashe ubutegetsi ku bwawe, ku mpamvu warwanaga no ku mpamvu y'abandi bashobora kuba bahura n'akaga katumye nawe ufata intwaro. Icyo gihe wirinda iki? Wirinda yuko nawe ibibazo abantu banyuzemo nawe ubinyuzamo abandi. Iyo bitagenze gutyo nawe urarwanwa byanze bikunza amaherezo, kuko nta somo warakuye mu bibazo wanyuzemo. Sofa CNDD yabwira iki abantu ko irimo koroshya ikibazo muri akarere k'ibiyaga bigari? Ni gufunga imipaka, gufunga umutwe, kugira gute amacakubiri, sinakubwira yiye kwica abaturage, abakecuru, udusaza, iki n'iki. No, imyaka 20 irahagije. Narakubwiye ngo ishyaka guhuzagurika imyaka 5 nta shyaka ritabikora kigera ku butegetsi. Ntazagira umuntu ukubeshya imyaka 5 mugihuzagurika. Urumva? Mukitoza ubutegetsi, mukitoza inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendegeya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendegeya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendegeya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Bwana Marshali nabonye amakuru nawe ntekeza ko yabonye umugabo witwa Evariste Ndayishimiye, perezida w'igihugu cy'u Burundi, aheruka kuvuga ko yahuye n'umwe mu bayobozi ba MRDP. Nabonye ntacyo barabanditse ba M23 ba MRDP, ariko n'undi ni Amblera imwe, ndetse aho nabonye benshi bavuga ko ari Freddy Kaniki. Bamwe bati ikigaragara cyo nuko bajya banaganira rwose, aho ndetse yakoresheje imvugo agaragaza ko ngo abanyamurenge nta kinapfa nabo, ngo ari M23 ngo yabateranyije. Benshi bakavuga bati ibi ngibi no kugira ngo abacemo ibice abereke yuko M23 itabakunze, atariko nabo bazi ukuri kw'ibintu uko komeze. Yego, kaduheraho ngaho ibi biganiro cyangwa se kugenderanira hagati y'abari muri DRC no guhura na President Ndayishimiye harimo iki? Bamwe bati ikigaragara cyo nuko atangiye gucisha make, yatangiye kubona ko amazi atakiri yayandi. Biriya reka nkwereke icyo isi izi, icyo bayita abanyamurenge n'aba M23 bazi ni ibintu nka bibiri by'ingenzi. Ikintu cya mbere, kuko hari ibyo President Ndayishimiye ashobora guha valeur akaba nabyo atangaza, sibyo? Cyo si kimwe. Hakaba n'ibyo M23 mu mayira abiri banyuramo bose ifitemo iha valeur vis-a-vis ikibazo kiri hariya, ikagira ibyitangaza. Ariko kuri no kuhe mbere yuko President Ndayishimiye yumva ko abaye nk'utera gateka isi, aliyerekana nk'umuntu uri humble, yabonanye na Freddy Kaniki. Byari kuba byiza iyo bahura na Freddy Kaniki amwiseguraho ku midugudu y'Iminembwe yahiye. Byari kuba byiza kumubwira ati ingabo zagiye muri Kongo nizanyiye muyeho zirancika, zarananiye zijya kwica iwanyu. Byari kuba byiza mu magambo President Ndayishimiye yamubwira avuga ati
Marigretu urumva yego wenda naho nanahurira n'abantu bavuga ko nta mwanzi uhora muri politike Marigretu ubu noneho tugiye guha ubutabera abantu bapfiriye igatumba imyaka 20 imaze kurenga kandi ndayishimiye yari muri systeme z'ubutegetsi donc ubundi kuganira biriya Evariste Ndayishimiye yaganiriye na Siyake Muhawe nayo ni ikiganiro gusa ni nako cyitwa nyine ariko kiriya kiganiro gifite izina bita imvo n'imvano ntabwo muri kiriya kiganiro harimo imvo n'imvano y'urwango Perezida Ndayishimiye yangamo abanyamurenge n'abo mu muryango mugari w'abavuga ikinyarwanda muri Kongo biganjemo ubwoko bw'abatutsi kuko nituvuga ikiganiro ntabwo kiba kigomba kujya kure y'izina ryacyo niyo mpamvu cyitwa iryo zina ntabwo mu magambo ya Perezida Ndayishimiye tubonamo imvo n'imvano yo gukimbirana n'abanyamurenge icyambere cy'abanyamurenge si abarundi n'abakongomani niba Perezida Ndayishimiye nk'inshingano zahirimbanira well being y'abaturage ayobora ariko niba Burundi akeneye umutekano no gutekana n'umukongomani arawukeneye tu kuko igihugu mu buturanyi bon voisinage icyo abantu baturanira ntabwo ari ukuvuga ngo Sandrine no duturanye wororo duca inkoko nororo duca cyangwa se ibyawe b'inkoko ibyanjye bibagaca ntabwo rero rwose ibyo Perezida Ndayishimiye namwumvanye mumva n'ivano bigize amakuru atanga ihumure ku kibazo kiri hariya yego kubera iki kubera ko abantu bagakwiye kubona ibintu mu bimenyetso pana kubona ibintu mu magambo ko amagambo yavuze we ni menshi muri aka karere k'ibiyaga bigari Perezida Ndayishimiye afite ideology biriya bita ngo bantu nirotike sinzi ibintu bajya bahindamo Perezida Ndayishimiye na CNDD-FDD n'imbonerakure na FDLR bakorana ntago benda kubirekanye uko mbibona sibyo so kwigira rero nkarya nuko ari umunyacyubahiro nta mutanga mu rugero niki rimwe ririmo rihuha oya nta nubwo ntekereza ko ikiganiro yagiranye na Freddy Kaniki ntacyo reka tukebere mu bimenyetso none se drone zirukanga drone za FARDC ubu ngubu kwa zitarimo kurasa mu minembwe no kubera ikiganiro Freddy Kaniki yagiranye na Ndayishimiye none se ugutsinda kwa twirwanaho nayo Muventura mu minembwe ni Uburundi bwapurinze ingabo byavuye mu kiganiro cya Freddy Kaniki turashaka ikiganiro cya Freddy Kaniki na Perezida Ndayishimiye diri faso pragmatique turakibonera he mu bimenyetso Ndayishimiye yagabanya ingabo Ndayishimiye yagabanya iki muri make akora iki Uburundi bwakoze iki bugaragaza ko niyo ataza kubivuga twari kubona harimo akantu ko kunyenyeretsa hagati y'imibereho n'imikoranire n'iki natwirwaneho nyine Kaniki akuriye n'u Burundi nakaye gahenge Burundi bwatanze kuri uru rugamba ngo tuvuge tuti gutya na gutya cyokora ubwo sinavuga ibintu ngo neke kuvuga n'ibivugwa bindi hari bivugwa ko ingabo z'u Burundi hari igihe zigeze kwiyama abazarendo muri Purende ya Rusizi zikanabirukana zikabasaba kutegera uduce tw'intambara ako nako tugashyiremo kuko urumva ntabwo turahanga ngo dusenye ibintu byose hari n'ikindi kivugwa ko kugira ngo twirwaneho ive muri Uvira hari karita bashobora kuba baracanze wenda itarimo n'uwenda irimo sinabyaye ariko ntekereza ko Muventura itavuye muri Uvira mu buryo bugayitse nk'uko abantu bitekereza hari amadiru abarabayeho ibintu abantu barabaganiriye batatubwira bon ntacyo reka pourcentage byafatiye yose turangirize kuri iki kivuga ngo guhura kw'abantu biruta kudahura kuko biruta kurwana kandi nanone nuko Kaniki nta kirabitangazaho ariko bagiye kubimazaho kuko Perezida Ndayishimiye yabivuze by the way abantu bajye bananenga ukuntu bano bantu bataduha amakuru Bertrand Bisimwa avuga ko yagiye Burundi ariko press conference yabaye zataye urunyana ubu Freddy Kaniki nawe agiye kuzavuga ko ukuntu yagiye Burundi yarabihisha abantu n'ahantu abantu banahera batizera abategetsi n'abayobozi bibaza impamvu ingendo nk'izo zibaho ntizitangazwe zikazatangazwa Ndayishimiye cyangwa byabaye bibi ariko ubwo ngubwo mu by'ukuri Freddy Kaniki niwe uzi ibintu bikomeye yaganira na Ndayishimiye nawe anavuga ati ndamuvuguruje ibyo avuga arabeshya ntabwo twabiganiriye ntabwo nicara kuri izi mikoro ngo mvuguruze ibyo abategetsi bahuye bakaganira ariko nashakishije ngo niyo Burundi bwaregeje ikamba cyangwa Muventura yiruhukije kubera ko umuyobozi wayo yagiye i Burundi Ndayishimiye si n'ubwa mbere avuze niba Ndayishimiye si ubwa mbere numvise umutegetsi w'umurundi avuga ngo iby'umutungo Freddy agira ngo Bujumbura nejo ubundi Ndayishimiye yabigarutseho atari umuntu tutizerana imitungo ye ntabwo yakabera ahangaha ariko Perezida Ndayishimiye nawe bagira imitungo ahandi
ntabwo ukangisha abantu imitungo nk'aho badafite imitungo ahandi, abandi nabo bashobora kubabwira bati nange mugira imitungo ahandi. Ubu se kuba u Rwanda burwanye nabi n'u Burundi ni ukuvuga ko nta Barundi bafite imitungo mu Rwanda? Ubu se kuvuga ko nta Banyarwanda bafite imitungo i Burundi? Imitungo ni kimwe na politike yo ijya imbere ni ikindi. Hanyuma hano yavuze ngo iyo atamwizera ngo ntiyari kuza ngo wenda kugira ngo atamugirira nabi atagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo. Perezida Ndayishimiye rwose ntabwo nahangana na perezida, ni perezida n'umukuru w'igihugu kibanyi cy'u Burundi, ariko muri protocole mpuzamahanga nabo arabizi ko muri diplomasi ntacyo yakoraho umuntu nka Freddy Kaniki yagiye kumusura yamugira gute. Kandi ibyo ntabwo perezida Ndayishimiye yaba ataragiriye nabi Kaniki amutange kuri leta amugire n'iki kubera impuhwe. Urumva? Kuko yanamucokoza gatoya twirwana ikamumanukira hejuru rimwe kandi yamurasa kikamurenga. Nuko rero iyo kwigaragaza nk'umuntu uri de bande munoze muri affaire yatwirwanaho n'ibyo baganira n'u Burundi ngo yumve ko wenda ari compassion yashiriyemo n'imiyaga yashiriyemo Kaniki kubera ko yamwakiriye. Ahubwo mu yandi magambo Kaniki kurenga ku miryango ye yasenywe n'igisirikare cy'u Burundi. Urumva? Akarenga ikiganza perezida Ndayishimiye. Perezida Ndayishimiye ahubwo akwiye gutekereza ngo uyu muntu afite umutima ukomeye ungana gute uza kumpa ikiganza ingabo zanjye zarishe wabo zikahindura inombe. Kubera ko kuri Freddy we umuntu nguriya ngenda namureba n'amadisikuru yavuga ku muntu nguriya no kubaho ntacyo kimumariye. Kuko kubaho kwa Freddy Kaniki ni ukubaho kwa Minembwe na Murenge ntabwo bikiriho mu buryo mbega navuga ngo butekanye cyangwa se we abwifuzamo. Amavuriro yararashwe, amaradiyo ziraraswa, amashuri araswa. Ibyo byose byakozwe nande n'ingabo z'u Burundi n'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo. None urambwira ngo perezida Ndayishimiye ce n'est pas le président Ndayishimiye qui a tendu la main ou les bras, urumva, pour que il embrasse Freddy Kaniki. Ahubwo Freddy Kaniki we ameze nka General Dallaire yaravuze ngo yahanye ikiganza na Satani. Ubanza yarahuje ikiganza na Bogosora. Sizi impamvu afite icyo gitabo ngo yashekinze handi ngo na devo na shitani. Ahubwo perezida Ndayishimiye kwe gutangazwa no kubona Kaniki amwizera akavuga ati uyu muntu ko anacitse kuri kangende yo ni yare n'ubundi. Hari n'abazira amabombe sinzi n'icyo ari bunkore. Urumva ndagiye hako ntabwo nishimiye avuga ngo ni mpuwe yagize ngo igitangaza yakoze ngo ntumukomera amashyi. Kwakira umuntu warimbiye imidugudu y'iwabo ugakomeza ukanayirimbura kubera ko ntitubona ibibazo byo mu Minembwe byarazimye bizibijwe uko Ndayishimiye kuyema akarenge. Nta nubwo advice yahaye ingabo oda ni CIC ingabo z'u Burundi bavuga ngo puring ingabo twirwanaho isa hose ni ku gatuza ni ku gifuwa wa mugani wa Colonel Rugabo w'abana b'Abanyamunenge n'abame mu 23 bamenye amaraso yabo kugira ngo Minembwe ibohoke. So none se where is compassion? Kugeza uyu munsi twirwanaho M23 bari powerful kurusha guverinoma y'u Burundi kurya umutima amenyo bakihangana bakarebana n'abarundi mu maso na perezida wabo. Ariko ntabwo Burundi nk'igihugu cyakwiye kuba gitanga ituze n'itekane kuri ubwo bwoko mu zaruguru gishobora kwicara ku ifoteyi yuko ari cyo cyatanze ikiganza kugira ngo gihabwe izo ndabo. Even today AFC mu 23 twiganaho diplomatically bari macuwa kurusha igihugu cy'u Burundi kuko bo bararenganyijwe ariko baracyemera kujya guha ikiganza umuntu barenganya ngo barebe ko ari cyo bamukuramo. So niyo paradoxe nabonye muri cya kiganiro kujyo warumbajije ntaga Barundi ndahita bakwiye kwiha amashyi ngo twakiriye Kaniki ahubwo mukwiye gukorwa n'isoni kuba abantu banyamuke mwaranyuze nange mu revolution muzi ukuntu ibintu bibabaza kuba mukandamiza abantu muturanye muhana imbibi bafite niyo mitungo aho ngaho nko mubyigamba kuba Kaniki afite imitungo i Burundi. No kuvuga ngo nyine ntimwagombye kuba ubwo muhemukira imiryango yo kuko yubatse asset i Burundi ziteza imbere igihugu cyanyu. None murahemukira abantu bashoye bane mu gihugu cyanyu mwarangiza mwabakira mukajya nko kuvuga se ngo babisenya. Buriya nyine abanavuga tubundi wa mugari tutari imfura twabisenya ariko icyo wasenye ni imiryango ye kurusha imitungo afite aho ngaho. Icyo u Burundi bwasenye ku miryango ya Kaniki n'abantu mu Gatumba bapfuye bakaba barabuze ubutabera. Nicyo nakubwira ngo rero pragmatism iri hehe ikenewe hehe ubutabera ku bantu ba Gatumba apology kubyo u Burundi bwakoze mu Minembwe bitabigenga ibyo bakazarwana bagahangana. Naguhaye imyaka 10 bano batipe ntabwo baguhereza dere bikubwiye sandine mbikubwira ukagira gute ahubwo ni badahindura attitude SNDD bazesura nasengeye kukubeshya nta wabintumye ariko ndakubwira bazesura nako umva mana yo mwijuru hari n'umuntu muganira akavuga ati mana n'umwuzukuru wanjye noneho harabari ba Kentucky muri Amerika babyara indahekana
bavuga bati mpaka tugwize ingabo. Iyi ntambara mu karere ni ndende niba atayitangirira hafi. Uburundi bugomba kuzabona rasiyo yabyo icyo bwakoze muri Kongo, baturutse za Kirorego bagaturuka za Mweso bagaturuka za bica abantu za Mushaki. Sende dizabiryora ibyo yigira kuriya bizabiryora pe. None mu mbonewe nawe uri ukwibaza uti ahubwo Ndayishimiye akaba ari we wibajije ati Kanika ahubwo yaza si muri make muri menshi ahubwo maze kuvuga impamvu ndavuga muri make se kubiri nyine banzo byumve. Reka kuri nusaza abarundi narabibonye. Uburundi burakomeye kuko ni igihugu. Uburundi bwanyuze mu bibazo nk'ibi 93 kuzamura na mbere yaho bagira gutya baricara barabiganira. Ese kabarundi bicaye arusha bakaganira. Perezida Ndayishimiye atera nkunga cy'ibiganiro hagati ya M23 na leta byo kuganira ko azi ko hari cyavuye mu biganiro kugeza ubwo bafata igihugu batanarwanya ko se leta nta ntambara yigeze rwana gisirikare. Habaye amashyamba gusa wenda bibi intama bibi inka bagira gute bapfura ibipfunsi bagira gute ntacyo mwabadedeme. Hazagira umuntu duha plan y'urugamba rwanyu ko rushushanyije. Ubundi mu ntambara zose zigira schedule urumva zikagira plan bakavuga ngo itariki ni yabaye ikiniki yabaye ikiniki. Buriya se wayandikishije igitabo cy'amateka y'urugamba rwabo mu rwego rw'amateka ya gisirikare n'intambara bavuga ko bigeze bigarurira Burundi militarere bagiye Arusha. Ni ukuvuga ngo ushobora kubura n'igihugu n'ubutegetsi butanarwanye urumva, kandi ntekereza ko ibyo biba byaseviza amaraso ya benshi. Ntabwo tuvuga ko kurwana ariyo option A option 1 urumva. Oya mu yandi magambo bagize amahirwe babona ingoma batarwaniye. Aba barimo kwirwanira bakatanga n'ibitambo ntacyo abadede barimo kubafasha kugira ngo nabyo bavuga ati ibi birahagije birakira, ahubwo barimo gufata umuriro bakawusuka muki bakawusuka mu mavuta kugira ngo bagurumane. CNDD ntabwo ariyo shyaka ryari rikwiye kuba riteza akajagari mu karere k'ibiyaga bigari. Rizi n'ukuntu kubura igihugu, kuhunga, kuba mu mashyamba kugira gute bibabaza. Ibi ngibi rero bazabiryora kuko burizo mpamvu bikubwira iyo ufashe ubutegetsi muri politiki ugomba kuvuga ko ufashe ubutegetsi ku bwawe ku mpamvu warwanaga no ku mpamvu y'abandi bashobora kuba bahura n'akaga katumye nawe ufata intwaro. Icyo gihe wirinda iki? Wirinda yuko nawe ibibazo abantu banyuzemo nawe ubinyuzamo abandi. Iyo bitagenze gutyo nawe urarwanwa byanze bikunza amaherezo kuko nta somo warakuye mu bibazo wanyuzemo. Sofa CNDD yabwira iki abantu ko irimo koroshya ikibazo muri akarere k'ibiyaga bigari? Ni gufunga imipaka, gufunga umutwe, kugira gute amacakubiri sinakubwira yiye kwica abaturage, abakecuru, udusaza, iki n'iki. No, imyaka 20 irahagije. Narakubwiye ngo ishyaka guhuzagurika imyaka 5 nta shyaka ritabikora kigera ku butegetsi. Ntazagira umuntu ukubeshya imyaka 5 mugihuzagurika urumva, mukitoza ubutegetsi, mukitoza ubuyobozi, mukiyadabuta kuri leta, diplomasi mu ya Justinga buri kimwe cyose. Tujye ubwo ni amanda Petro Nkuruza ya mbere avuga ngo ntibamutoye ngo yaratoranyijwe dukubite indi 5. For your information 2015 byari bihagije kugira ngo Uburundi bwe buri ku murongo urumva ukuntu bwakumva ibibazo n'amahanga nuko byabikemura. By the way ni umuntu Burundi bufunga imipaka n'ibindi bihugu ntabwo ari maturité muri diplomatique. Maturité ya diplomasi no gufungura imipaka ikaba wazi urumva. Diplomasi gasigara irinze ya mipaka mu buryo bwa diplomasi. Byashaka bikana mu rwego rwa gisirikare bikagendera icyarimwe. Ntabwo iteka gutekana ari gufunga. Ushobora no gutekana ufunguye urumva kandi amahoro agasugira agasagamba. None ubu ngubu muri aka karere k'ibiyaga bigari umusanzu wo kugorora amahoro muri aka karere k'ibiyaga bigari CNDD twavuga irimo gutanga ku munyamurenge kuvuga ikinyarwanda muri Kongo ni uwuhe? Ahubwo bagira ngo bica abatutsi bo muri Kongo niba barangiza bagiye kubi Burundi ngo bazakomeze bagenda no muri Somalia bagenda bica abatutsi nkuko babigenje hano mu Rwanda 1994. Ubwo se umuntu wese wigamba kwica Sandri koko tuvugishije ukuri nubwo numva ntakeneye igisubizo cy'icyo kibazo. Ninde muntu wakuye umugisha mu kwica abantu? Kwica abaturage just utaremye utagize gute? No, nta numwe. Buriya bakuye iki mu kwica abanyamurenge? Abantu barakeniye bafite ibibazo. Blokis imyaka 9 winjiyemo aho kugira ngo ukureho ya blokis narabikubiye mu biganiro dukoze gukora abandi. Buriya abarundi iyo bashaka kwigarurira Sidi Kivu neza mana yo mwijuru
bari kuvuga bati hari umumarayika ngo warwanye n'Imana, umuntu wari umwami arwana n'Imana ngo yari afite izina ribi, ubanza ari Israel, we yitwaga Yakobo, ngo barakirana ngo aravuga ati sinkurekura utampinduriye izina. Buriya Abarundi bari kuvuga ati Rode nyakubahwa Freddy Kaneke, ntabwo uyu munsi uva muri Ntare Rushatsi tutakugiriyeho umugisha batiwuhese, nibura dusige dusibanganije ibintu byose twakoreranye bibi dutangire bundi bushya. None se we yabyanga, nese abanyamurenge ntibakeneye Abarundi, abantu barakenerana. Kubera iki? Ntabwo Burundi bizoroha mu gihe muri Southern Kivu iriya sphere, urumva ubu bwoko bw'abanyamurenge n'abandi baturanye nabwo batumvikana, Burundi bizagorana, kuko buri ukuntu abantu baturana bagomba kumvikana, umwe atavanga undorora gaca undi ndorora inkoko. Ariko no kuvuga ngo Kaniki ntiyagombye gucika presidence y'u Burundi ngo yisubirire mu ndaki ziwe, nubwo ntazi ibyo bavuganiriye n'ibyo bagezeho, niba batavuze ati it is too much, twabanye n'umusaza Tshisekedi, ariko namwe turabakeneye muri abaturanyi, dore rufite n'ibikorwa hangaha, sibyo? Yewe uru ruzinduko nturi burwanyuma no ushaka vacances ntanze woda ku chef de protocole, dore nguyu we gusa ujye uvuga uti nzaza muri weekend iyi niyi, sibyo? None se kankubaza ubwo ikibazo cyaba kirihe mu byukuri? Ariko gufunga umutwe kugira gute insangano ibintu biri aho ngaho gusa. Kuri iyi nshuro niba Freddy Kaneke yarebye president Ndayishimiye mu maso, ubundi Freddy Kaneke ari nk'umusivile wituma general, kuko ntabwo nareba president Ndayishimiye mu maso ugera nyikiye ababyeyi nka kuriya, umvuga urugezi inkomeye nka Kaneke nta naho najya. Ubundi we yagiye ate buriya? Cyakora abantu muri hara wa mugabo ntaho najya pe. Komereza inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendegeya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendegeya Emile. Ukimara kugura iyawe uhita uyitahana ako kanya, ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendegeya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Ubu twamaze kubibona twese, kubera guhenda kwa mazutu na essence ntabwo tuzatungurwa no kubona mu minsi mike igiye kuza mu mihanda hazaba hasigayemo imodoka nke cyane za Kia, Hyundai, hybride z'amoko atandukanye n'izindi nke cyane. Izi zizasigara mu mihanda niza bamenye Auto Korea Maintenance Limited, ikigo cy'inzobere mu gusuzuma no kwita kuri systeme zigize imodoka, ku buryo litiro 8 za mazutu wazikoresha mu birometero 100, naho litiro 7 za essence zikora mu birometero 100 cyangwa se hejuru yabyo. Auto Korea Maintenance Limited ni abahanga bagufasha mu gihe ufite imodoka y'amashanyarazi, bazobereye cyane kandi mu gusubiza ku murongo imodoka zose zakoze impanuka, kandi bakikurikiranira ibijyanye na assurance. Wowe uzaba gusubiza imodoka yawe imeze nk'ari nshya, bayisubiza agaciro kayo yahoranye, zaba za Kia, Hyundai, full electric na hybride. Abagira ibibazo ku mihanda imodoka ikaba yakuzimiraho, bagukorera dépannage ku buryo imodoka yawe bayikurikirana mu gihe gito. Abafite imodoka zikoresha mazutu muri Auto Korea Maintenance Limited bazikorera maintenance bakoresheje imashini zabugenewe, batiriwe bafungura imodoka, ubundi imodoka igatangira kunywa bike cyane. Ibi igiciro kibikomoka kuri petrol kirabidutegeka twese. Ni n'abahanga cyane mu gusuzuma no gukora neza imodoka z'amashanyarazi. Abarimo kuzigura ntimugire impungenge, ni mubagane ku mashami yabo Igikondo mu mujyi wa Kigali n'Inyamata mu Bugesera. Bahamagare cyangwa bandikire kuri 07 86 20 60 54. Auto Korea Maintenance Limited.